yanjye nuza kumbwira ikintu na kimwe kiri muri Bibiliya nuwo Yesu ndamukubwira mu Kinyarwanda urwa gatambira ka rutungana ugiye numbatize pe sinzongere kubandwa sinzongere guterekera kandi giye noneho reka mbabwiza ukuri aho nakuri hariya mu Mutara barabandwaga habaga abapfumu ugasanga ibyo umuraguriye ni nk'ibyo pastor rero ntabwo nje kugutwerera ubupfumu utemera ariko uzarebe neza ujobora gusanga uri umuraguzi Sarongo akaba akatiwe iminsi 30 y'agateganyo hano ku rukiko rwa Nyamata cyangwa se Bugesera Sarongo akaba mu byaha yashinjwaga uko ari bitanu hakaba hasigaye ibyaha bibiri hakaba harimo icyaha cya mbere akaba ari kwihesha ibintu by'umuntu koresheje uburiganya no gusobanura imitungo afite aho yavuwe ikintu abantu turi kwibaza ese Sarongo araregwa n'abantu benshi bagiye batandukanye bari kumurega bavuga ko bamuhaye amafaranga ntabavure ese tukibaza ese no kwa muganga niko bigenda cyangwa byabaye kuri Sarongo wenyine Sarongo akaba yari umuvuzi nkuko mu bibona reka ducishemo aka video ka kumwe mu bavuzi ba gakondo bari kumwe n'umupasteri gira ngo murabazi mwumve ibyo bavuga ubundi dukomeze aha mureke dukomeze Sarongo azwi nka amazina ye ni Wilson Wilson akaba uno munsi ari bwe busomerwe akaba yakatiwe iminsi 30 y'agateganyo ariko ndizera yuko iyo minsi 30 nayo ari buye jurire kubera ko nta kuntu yaba afite abavoka batatu bagera muri batatu ngo hanyuma ngo bigorane kuba bagira ute bamukuzamo ndagira ngo tuvuge icyaha afite ubu ngubu tuvugana yabuze aho uko yasobanura imitungo atunze ese imitungo afite yayikuye icyo nicyo kibazo cyonyine asigaranye kuko kubasha gusobanura aho yayikuye byo ntago byoroshye ntago arabona ubusobanuro bwabyo urumva ni ibintu bigoranye cyane kuba umuntu yagira yakubaka imihanda yagira ute ukibaza se ibyo bintu byavuye aho ngaho niho harimo urujijo ariko nabyo bizasobanuka mu gihe gitoya rwose nabwo tuzamenya uko ibintu bimeze hanyuma ku kijyanye n'uko kwihesha ibintu by'undi ukoresheje uburiganya ntago ndizera yuko simvuze ko ari umwere ariko ndizera yuko ahantu hose iyo umuganga uwo ari we wese yaba kizungu cyangwa se wa gakondo iyo uramutse ugiye kwivuza barakubwire baguhereza imiti iyo miti hari igihe ikora cyangwa se ntikore ntabwo icyo gihe usubira uvuga ngo imiti mwampaye ntabwo yakoze ahubwo usubira ukavuga ati uburwayi nari mfite buracyahari ntabwo buragenda bakakubwira toke turasabwa gukora ibi n'ibi bakaba baguhereza indi miti ariko n'ubundi wishyura amafaranga nanone ntabwo ugenda uvuga ko ayo wishyuye ariyo bagomba kugira ute kubikoramo rero ntabwo uriya twamufata nk'imana kuko n'abaganga ba kizungu barakuvura iyo byanze biba byanze iyo urugendo uragenda wakira ugakira ikindi kandi nago twavuga yuko nago twamuciraho iteka ari abo yagiye avura ngira ngo mwabonye amavideo yabo hari abo yagiye avura bavuga yuko bakize abana babo bakize bazaza kumushimira ibintu nk'ibyo nabyo ntago twabyirengagiza kubera ko
ntago abantu ku isi dukora ibyiza gusa hari n'igihe dukora ibintu bibi bidakwiye kuba byakorwa rero niyo mpamvu ndi kubabwira ngo uyu Sarongo ntago ari twavuga ntago ari imana ku buryo yavura abantu ijana ku ijana ngo umuntu ubone arakize oya ahubwo niba byanze ugomba kongera ukamubwira ati ibyo wambwiye wakoze ntago byakunze byagenze gutya na gutya se biragenda gute kugira ngo ibyo wambwiye ko bigomba gukora bikorwe niba bidashoboka umbwire ko bidashoboka icyo ngicyo cyo kwihisha ibintu by'undi ukoresheje uburiganya nge nicyo nabivugaho ngira ngo mbabwire ngo wowe udukurikiranya no kuri Five Guys TV ndagira ngo ngushimire niba utarakora subscribe akaniko kanya keza kugira ngo uyikore ubundi tujye tubana umunsi kuwundi uko bwije n'uko bukeye ubundi mbabwire ngo turabakunda cyane murakaza neza mu muryango mugari wa Five Guys TV mudufollowing TikTok Instagram hose ni Five Guys TV mudufollowing hanyuma ubundi tubane umunsi ku wundi rero ikindi twari tugiyeho cya kubijyanye na Sarongo ni cyo usobanura imitungo hano iyo ufite imitungo ugomba kuba byibuze ufite akazi runaka ukora guhereza amafaranga yo kuba yakwemerera ko watunga iyo mitungo amazu y'imitamero mwangira ngo muri kuyabona ari kugenda nyuramo ese ukibaza aya mazu yayakuye hehe amafaranga yayakuye hehe n'ibibazo byinshi wakibaza kuri iyi ngingo ariyo mpamvu natwe ubutabera ariyo mpamvu buhari bugomba kugira uburyo bo abisobanuramo natwe tukabasha kumenya se byavuye se aya mazu yubatse imihanda yubatse amafaranga yakuraga he tukabasha gusobanukirwa kuko natwe ntabwo tuzi ngo imitungo yavuye he gusa ikiriho cyo nuko ubu ngubu ajyanywe muri gereza ya Bugesera ni inkuru itari nziza ku bakunzi be ni inkuru idashimishije ku bantu wenda yaba yarafashije cyangwa se abo yafashije gusa niba hari abo yafashije bigakunda bakabaye nabo bamuri inyuma bavuga ati Sarongo ibyo bamuvugaho sibyo twebwe ntago twemeza ibyo abo bantu bari kuvuga rero reka mbabwire ngo turakomeza tubahereze update uko bigiye bigenda hanyuma tugende tubikurikirana ijana ku ijana rero ndagira ngo mbabwire ngo turabakunda cyane wewe wakoze subscribe umuntu w'umugabo cyane ciao.